turashima Uwiteka kubw'uyu mwanya tubonye, uyu mwanya ijuru duhaye kugira ngo twige. Sinzi abo natumye udukaramu batuzanye, sinzi niba mwiteguye. Yego mwiteguye. Reka rero tugerageze kwindika neza mu byo tugiye kumenya ibyo bajya tubasha kumenya ubu ngubu. Ni amahirwe yacu ko tugiye kumenya ibyo abandi barimo kubona muri kino gihe. Nshima Imana ko igihe ngo Egiputa irimo gutikira, uvuga amatwi, igihe Egiputa irimo gutikira, Gosheni bari bakungahaye, sibyo? Ibyago byinshi byageze mu Egiputa ntabwo byizi bigira Gosheni. Amahirwe tugira Gosheni tuhagira ibintu bigiye bitandukanye, sibyo se? Dufite Imana muri twebwe, Uwiteka turi hagati muri twebwe, kandi rero Uwiteka turimo ni udukiza, sibyo? Uwiteka atubundikiza amababa ye ku buryo iyo umwijima uje twe tubona umucyo i Gosheni. Uwiteka aradufasha iyo yohereje icyago, inzara n'icyorezo, twebwe i Gosheni duhora dufite iki? Dufite amahoro. Kandi iyo binabayeho ko Uwiteka agerageza agateza Egiputa icyago cy'amaraso mu nyanja kugira ngo irimbure imibiri y'abantu, Uwiteka kucyore ko twebwe i Gosheni dufite amahoro. Ni ukuri dufite agakiza gaturuka ku Uwiteka. Siyoni y'Uwiteka dufite amahoro y'Imana, kandi ikiruta byose dufite umuti wo muri nguma, sibyo? Umuti wo muri nguma uturuka i Galeyadi, uwo niwo Yesu Kristo. Ndagira ngo twese hamwe tugendane twige ibyigisho by'ubuzima twateguye uyu munsi. Tugiye kwiga ibyigisho by'ubuzima, ariko icyo tugiye kwibandaho cyane muri kino gihe noneho tugiye kwibanda ku kintu kijengereje isi bita coronavirus. Tugiye kwiga ku ndwara ya coronavirus. Coronavirus ni indwara tugiye kwibandaho, ariko mbere yuko tugira uko tujya mbere, reka tubanze dusenge isengesho ritoya. Uwiteka turabizi ko ari imigambi yawe ko twigisha bino ndetse no kutumenya, nuko utwigishije gukomera mu bihe by'ibigeragezo no kureba imirimo yawe n'ibitangaza mu bihe by'impinduramatwara. Nuko mwami tugiye kureba neza icyadufasha muri ibi bihe tugezemo. Ngaho ufashe imitima yacu mu izina rya Yesu. Aha rero dufite seri y'ibyigisho tugiye gutambutsa igihe kingana n'icyumweru cyose, ivuga ngo uburyo bwo guhangana n'ibyorezo byo mu minsi iheruka, kwirinda no kwivuza. Uwabibateguriye ni Uwitonze Emmanuel muri AIPT Ministries. Uburyo bwo guhangana n'ibyorezo byo mu minsi iheruka, kwirinda no kwivuza. Mbona kugira gute? Kwirinda no kugira gute? No kwivuza. Mbese n'ubuhe buryo ko tubona ko ibyorezo byo mu minsi iheruka bigenda byigira imbere cyane, tubona kandi ko bigenda byangiza cyane kandi bikamunga. Mbese ni iki nk'abagaragu b'Uwiteka twakora kugira ngo ibi byorezo bigire nubwo birimo kuza ariko hagire ababyungukiramo? Turabizi ko bizica ingano nyamwinshi pe, kuko amagambo amwe aboneka mu gitabo cy'umujakazi w'Imana bita ibyaduka byo minsi iheruka, baranditse amagambo avuga ngo isi izagira ikibazo kitapfa kubonerwa umuti. None ubwo isi izagira ikibazo kitapfa kubonerwa umuti, ni iki cyakorwa kugira ngo umuti ukomoka ku Uwiteka, umuti uturuka i Siyoni, umuti womora inguma uturuka i Galeyadi, umuti uturuka i Gosheni, mbese twawubona dute cyangwa se twawumenya dute? Impamvu tugiye kwigisha bino nta kindi, si uko tutazi ko birimo akaga, ariko tubizi ko ari imbaraga z'Imana ziri, tuzi ko ari Imana ituyoboye imbere kugira ngo tubivuge ibi ngibi. I Gosheni rero, i Galeyadi, i Siyoni, haba umuti wo muri nguma, haba umuti wo muri nguma, kuko Uwiteka utuye hagati yacu ari we mukiza n'Imana yacu. Ibyorezo rero bizakomeza kujya mbere. Aha ndahabona amagambo aturuka mu ntambara ikomeye, nyiranga hari ku ipaje 114 mu gitabo cy'Ikinyarwanda cya kindi gitoya, haranditse ngo Satani none akora mu birema kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye.
yigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kandi akoresha imbaraga zose gutegeka ibintu byose mu gihe Imana ikimwemereye. Impamvu isi yigarurira kino cyorezo ni uko Imana yemeye Satani gutegeka isi. Uhereye kuri tariki 31 z'ukwezi kwa 10 Imana yemereye Satani gutegeka isi ku mugaragaro. Nuko rero abantu bihitiyemo barimo kugenda bihitiramo Satani, reka bayoboze igitugu, niko bigomba kugenda. Ubwo Imana amaga uburenganzira bwo kubaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, buretse wumve, abagaragu, amazu, abana byose byayotse mu mwanya muto, icyago gikurikirwa n'ikindi. Imana ni ikingira ibiremwa byayo kandi kabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara Kristo basuzuguye amategeko ya Yehova kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze. Maze upapa bwo bukavuga ngo igitumye icyorezo cya coronavirus kizengurutse isi nukubera ko ari impinduka, nuko abantu birengagije icyumweru. Icyo ni ikinyoma ku mugaragaro. Ahubwo icyuka abantu birengeje amategeko ya Yehova nicyo kintu kibiteye ikindi kintu cyazanye coronavirus. Imana ikingirwa byayo kandi ikabirinda. Ibyo nabisomye. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese. Uwiteka kweho uburinzi bwe, azihangana hamwe kandi bahirwe kugira ngo umugambi ujye mbere. Abandi abateza ibyago, mbese ibyago biri mu kino gihe kirangana iki? Abantu bapfa nk'amasazi. Muri Amerika, mu bice byose bitandukanye by'isi, abantu bapfa nk'amasazi. Agenza uko ashatse uwo ari wese, Uwiteka kweho amaboko uburinzi bwe. Mbese mwitekereza iki? Ubwo ibihugu byose byirukanye Imana, ubwo ibintu bisigaye biza byihuta cyane byakwihuta icyita cyihutirwa cyane kikaba cy'insengero, mbese bizacura iki? Mbese abantu birukanye Imana muri bo bigenda biti? Nta kindi, hari bamwe dufite by'abantu bigeze kwirukana Imana bikabaho, hanyuma bikagira gute? Hanyuma bikateza imvururu zirengeje izo turimo kwitega ubu ngubu, cyangwa ibyo tumukunda ubu ngubu. Igihugu cy'Ubufaransa azihanganira hamwe kandi bahirwe kugira ngo umugambi we ujye mbere, abandi abateza ibyago, maze abemeze ko Imana ariyo ibateje ako kaga. Igihe yerekana igihe akantu mukitobo cyane bavandimwe mu nkurikira kuri YouTube n'abamwundikira turi kumwe hano handitse ngo igihe yereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara z'ibyorezo. Azateza indwara z'ibyorezo kugeza ubwo imidugudu n'ibiroro bisugarara amatongo n'ibidaturwa. Ibi ngibi Amerika irabizi, ibi ngibi Ubudage burabizi, ibi ngibi Ubutaliyani burabizi, sibyo? Ntabwo turabibona mu Rwanda, ariko ahantu hose ku isi haragenda habona ikindi cy'uko azateza indwara z'ibyorezo kugira ngo yigaragaze nk'umuvuzi ukomeye. Azateza indwara z'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibiroro bisugarara amatongo n'ibidaturwa. N'amagingo yari ku murimo we. Satani ateza impanuka, ibyorezo, ibyorezo ku nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga n'ishuheri, kuba epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo. Ndagira ngo dusoreze kwa mwaka ngiye kubabwira mu ntambara ikomeye ku ipaje 115 niho tugeze. Yari kumwe n'ubutaka, inzige zikaza, maze inzara n'ubwihe bigakurikiraho, aho manyuko mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Aho manyuko mu hehe, ibyorezo byinshi cyane no kugera biza muri kino gihe, ibyinshi bituruka ku buhumekero. Kwaka ikirere cyanduye nyine, kwaka ikirere cyandujwe n'umwanzi. Ikirere cyandujwe n'umwanzi umva. Aho manyuko mu kirere, niko mwumve neza. Aho manyuko mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Mbese niba umwanzi agiye guhumanya nkuko mu kirere maze abantu ibihumbi byinshi bakagiye kurimbuka, ni iki twebwe twakora nk'abana b'Imana kugira ngo twikingire umwanzi uturwanya? Twumvisha ko indwara nyinshi zigiye guturuka ku buhumekero, kandi uko reka mabwira ikintu kimwe, ubuhumekero ni ikintu cy'ingenzi. Mbese mutekereza iki? Umuntu amutse amaze nk'iminota 6 adahumetse byagenda bite? Yapfa. Ngira ngo ahari wenda ngiye neza iby'ubuzima, ariko nize ko uyu mwana avuka kugira ngo ajye kurwara indwara bita ngo ni cerebral palsy, cyangwa se mu gifaransa bita ngo ni infirmité motrice cérébrale. Nuko umwana avuka akabura umwuka. Iyo abuze umwuka nta kindi, wenda ashobora kuba ari amasekretion agiye akajya mu buhumekero, cyangwa se akaba avutse ubwonko n'ibitebukanguka, cyangwa se umubyeyi akavuka umubyeyi akabyara naniwe, nta kindi gikurikiraho, ubwonko butangira seri z'ubwonko zitangira gupfa, kandi igikurikiraho nuko ingingo zitangira guhinamirana.
ahumanya umwuka mu kirere. Ikintu bita ubuhumekero nicyo kintu muri kino gihe kigiye kwibasirwa cyane. Niyo mpamvu ngira ngo mwige neza musobanukirwe. Siyoni, i Kanani, i Galeyadi, i Gosheni hava umuti wo muri nguma. Hava umuti ukiza. Turamaze twihangarira twavuga ngo Imana yacu ntabwo iri hagati yacu kugira ngo idukize twatubeshye kandi tabihamije amahanga twatwize gute twatuyihakanye ku mugaragaro. Tugomba kwihamiriza imbere y'abantu. Niba Imana iturimo itabasha kudukiza ubwo nta Mana iturimo. Niba kwera kw'Isiyoni kutabasha gukiza amahanga uko nta kwera kuturimo. Amen. Ibyorezo byinshi uko byagiye biza byagiye bituruka ku buhumekero. Ibyinshi cyane. Ngira ngo ahari abazi amateka hari ibyorezo byinshi byagiye bifata ibihugu bigiye bitandukanye bikomeye cyane kuri no serurima mwese ngira ngo ahari abanyamateka bazi. Ahagana mu 1922 haje kuboneka icyorezo cyangwa ni igituntu. Igituntu cyazengutse isi yose kirayinyeganyeza n'ubwo kiracyayinyeganyeza nubwo cyo cyaboneye umuti ariko igituntu cyazengurutse isi yose gifata Uburayi gifata Amerika ahagana mu 1922 kisha abantu benshi. Ariko kibaza ngo mbese nubuhe buryo abantu igituntu cyafashe icyo gihe ko nta imiti yacyo itari yakavumbuwe mbese abantu bivurishije icyo gihe ntabwo bivuye barivuye. None se niba barivuye ubuvuzi bivuzaga ubwagiye hehe? Ni ikibazo cy'ubuhumekero. Kandi indwara zose zifata ubuhumekero zigira ibimenyetso bigiye bitandukanye kubabwira. Hari umuriro, inkorora no kuribwa mu nda. N'ikindi cya gatatu nicyo bita umusonga. Umusonga ni uko igihaha kibyimba hano gutyo kuva hakurya. None se niba igituntu cyari gifite umusonga ikindi ndi wabwire kibita ngo ni Spanish influenza cyangwa se ngo ni ibicurane byo mu Budage byo mu Espagne nabyo byari bifatanyije n'umusonga kandi tukabona n'ikindi cyo ngo ni bubonic plague nayo cyari gifite umusonga. Ni gute coronavirus nayo ifite umuriro, inkorora ndetse n'umusonga? Mbese ubwo nta sano ibyo bintu bifitanye? Yego, kuba tari abanyabwenge kubatabasha kureba ibi ntabwo bisobanukirwa. Ariko Imana ishimwe ko Isiyoni hari amaso agenzura. Isiyoni hari itabaza rimurika. Isiyoni hari umucyo wo muri nguma. Kandi nshima Imana ko iyo icyorezo cyafataga muri Israheli hakunze gufatwa ibyorezo cyane bikomeye cyane bikaze. Ikintu cyanshimishije nuko ab'Isiyoni babonaga icyorezo gifashe nta kindi kintu bakoraga. Bajya ku buturo bwera. Mugiga ifashe igihugu. Sibyo? Ibibembe. Mbese ibembe byerezwaga hehe? Byezwaga n'umutambyi. Izo si indwara. Kandi Imana ishimwe ko Imana yaduhaye uburyo bwo kwivura kuko icyo gihe muribuka neza igihe wa Musamariyakazi igihe yaraguye ku nzira, sibyo? Nako wa Musamariya igihe yaraguye ku nzira agahura n'Umusamariya, umugenzi wagendaga ku nzira agahura n'Umusamariya. Hari uburyo wa Musamariyakazi yategetse kugira ngo babigenze kugira ngo avurwe inguma ze. Sibyo? Kumuvurisha amavuta yerayo birikumvikana? Kumvurisha amavuta y'iki? Yego, dufite amavuta, dufite umuti wo muri nguma, umuti uturuka i Galeyadi. Dufite Uwiteka uri hagati muri twebwe ni Yesu Kristo umwami wacu. Ntabwo dukwiye gutega ubwoba n'igize gute n'umukuruza. Ahagana mu uhereye gatoya none tugiye mbere turabona ahagana mu 1918 kujya mu 1919 haje kuboneka ikindi cyorezo cyabanjirije intambara y'imbere y'isi. Cyo turaza kukiga by'umwihariko. Iki cyorezo rero cyo cyari kibi cyane ku buryo cyo cyarangije cyo cyazengurutse Uburayi bwose mu ntambara mbere y'isi. Kandi iki cyorezo cyafashe Espagne cyane kirayitikiza gifata abasirikare ngo babaga ahantu hacucitse, ngo abasirikare babaga bari ahantu hacucitse ngo ku buryo ngo babaga batsindagiye ahantu icyorezo kije kibamarira icyarimwe. Bita ngo ni Spanish influenza. Icyorezo rero cyaraje kizengurutse isi yose kirayizengereza. Cyageze muri Amerika bita mu mujyi wa Boston, kigera mu mujyi wa Massachusetts. Ari ukibaza ngo mbese ibi byorezo ko byabaho kera kandi bikabaho nta miti yabagaho, mbese mbere byavugwaga bite? Ni ikintu tugira ngo dushaka kugira ngo twibike mu tumenye cyane. Mbese ko byabaho mbere kandi abantu bakagenda babikira, bamwe bagapfa abandi bagakira. Mbese ni izihe ngamba ibihugu by'icyo gihe icyo gihe byashyizeho kugira ngo bikize icyorezo? Ahagana
mu bihe bya kera mu kinyejana cya gatandatu no mu kinyejana cya 14 habaye ibindi byorezo bivuga ngo ni bubonic plague cyaturutse muri Ethiopia gifata abirabura cyane kirabishe kirabarangiza. None tugeze mu gihe cy'icyorezo cyaturutse mu Bushinwa mu gace bita Wuhan. Ubu none ko tugiye kureba mbere yuko tujya kuri icyo cyorezo cyaturutse mu Bushinwa mu gace bita Wuhan, ndagira ngo mwumve n'ibindi byorezo nabyo byagiye biza bikomokaho nanone. Hari n'ibindi byorezo nabyo byagiye biza bikomoka ku buhumekero, ariko akaba n'ibindi byorezo byagiye bikomoka ku mavirusi asanzwe nko guhuza amaraso. Aha ngaha tubona ngo swine flu cyangwa se ngo ibicurane by'iki by'ingurube, tubona avian flu cyangwa se ibicurane by'iki by'ibiguruka. Aha ngaha tubona ibindi byorezo nabyo byagiye kuza ariko bigaragara naho atari ibyorezo nka hepatite, ariko rero tukabona icyo bita ngo ni icyorezo cya sida. Ibi byose uko tubibona byose byagiye bituruka ku nyamaswa cyetse hepatite. Sida tuze ku nyamaswa, avian flu n'ibiguruka, swine flu n'ingurube se byo. Mbese ubwo muri kino gihe giheruka abantu no kurya ibikomoka ku matungo bizagenda bite? Nuko rero aha ngaha dukomeza tukajya mbere, reka twigire ku cyorezo kimwe gisa n'ikiriho muri kino gihe bita ngo ni H1N1 influenza. Ibicurane bya kera biriho kino gihe nabyo biracyahari, ariko byatangiriye mu gihe cya Espagne. Babyita ngo ni Spanish influenza cyangwa se ibicurane byo muri Espagne babyita ngo ni Spanish flu. Iki cyorezo rero cyazengurutse isi yose giturutse muri Espagne, giturutse mu nkambi y'abasirikare bari bakambitse bashaka kugira gute, bashaka kurwanya intambara mbere y'isi. Iki cyorezo cyafashe n'abandi banyamato. Uriya ntimugire ngo kubona iki cyorezo cyaraje abantu bagakinga intuza, bagakinga inzira zigenda mu kirere. Mbereho ntago inzira zashikaga mu kirere, ahubwo bagendeshaga amato. Bityo rero abanyamato n'abasirikare bakwirakwije icyorezo cya Spanish influenza gikwira isi yose. Ubwo mu yandi magambo umunyabwenge Salomo yaravuze ngo ibyabayeho byuzongera kugira gute kubaho. Ni ukuri nta na kimwe cyadutse munsi y'ijuru amayeri Satani ahora akoresha namwe usibye gusa akahindura amanyanga. Nuko rero iki cyorezo bavuga ko cyafashe kimwe cya gatatu cy'abaturage bari batuye isi icyo gihe, kugeza ubwo bavuga ko cyishe abantu 50,000,000. Usibye n'ibyo ngibyo gusa ngo abafashwe nacyo iki cyorezo bavuga ko cyagize gute, ko cyafashe abantu ngo 2 muri 3 cyafataga n'abasirikare barwanaga intambara mbere y'isi byo. Ngo bitewe no kwikubira hamwe ndetse ngo n'umwuka mukeya, abasirikare n'abatwazi b'amato bari bafite ubushobozi bwo kujya gute, bari bafite ubushobozi bwo kwandura kino cyorezo cyane. Noneho twibaza ngo mbese muri kino gihe cyacu cy'abantu batubijukise mu mijyi, mbese bigiye gucura iki? Ubucucike sibyo, nta mwuka uhari, abantu bari kuri riske yo kujya gute, yo gufatwa n'icyorezo. Yego nibyo biragaragara ko icyorezo hariho ingamba zo gushyirwa na guverinoma. Izi ngamba ni nziza zo kugira ngo icyorezo kidakwirakwira, ari ukuguma mu rugo, ari ugupfuka umunwa, ari ugukoresha isuku. Ibi byose nk'uko byakozwe buriya mu gihe nk'uko birimo gukorwa muri kino gihe, byanakozwe ahagana mu cyamagana 918 icyorezo bita ngo Spanish influenza gifata. Nuko rero bavuga ko iki cyorezo cyagiye kikanyura mu birwa bice bitandukanye bya Amerika, bavuga ngo mu mujyi wa Boston cyagezeyo, mu mujyi wa Massachusetts kigerayo, kandi bakavuga ko cyateje iki cyorezo nk'uko tubona coronavirus muri kino gihe. Iki cyorezo ngo cyateje ibyo banditse ngo ni economic and social disruption. Cyateje ingaruka mbi ku bukungu no ku mibanire y'abantu. Mbese birasa nta muri kino gihe? Yego birasa cyane. None indwara zizava muri social disruption zangana iki, cyangwa se zava kutana abantu n'abandi bizagira bite? Depression, umujunjamo, n'ibindi bitandukanye, psycho n'ibindi bibazo byose byo mu mutwe. Aha rero hari amagambo nanone aboneka nkuko nahoze mbabwira mu mubwiriza ndetse ngo nta cyadutse munsi y'ijuru. Mubwiriza igice cya 90
hano amagambo aboneka mu gitabo bita ibyaduka byo mu minsi imperuka ku gasubika 18 ngo tugomba kubona mu mateka gusohora k'ubuhanuzi no kwigira imirimo n'imigambi y'Imana mu bihe bikomeye by'impinduramatwara sibyo muri ko turi kugendana ko tugomba kubona mu mateka gusohora k'ubuhanuzi no kwigira imirimo n'imigambi y'Imana mu bihe bikomeye by'impinduramatwara no gusobanukirwa kujya mbere kw'ibyaduka mu myiteguro y'amahanga y'Isiramo mu ntambara igize gute iheruka. Iki cyorezo cyaraje ariko iki cyorezo none mu kitegemo ikindi kintu kivuga ngo iki iki cyorezo mu kiteguro no gusobanukirwa kujya mbere kw'ibyaduka by'imiteguro y'amahanga amahanga agiye kwitegura Isiramo iheruka mu ntambara ikomeye iheruka hari Magedoni. Nuko rero ibyo ntabwo nshaka kubitindaho ndagira ngo dukomeze tujye mbere. Iki cyorezo cya Spanish influenza nicyo nshaka kujya mu mwigireho kuko kirasa neza na coronavirus cyateje icyo bita ngo ni amayita ngo ni ukubyimba kw'amabronchi bita ngo ni bronchitis akaza n'ibita ngo ni amabacteria pneumonia umusonga uturutse ku mabakteri nk'uko biriho muri kino gihe. Noneho ikindi kintu ngo kandi cyatezaga ingaruka ziremereye zigeza ku rupfu. Mbese coronavirus bavuga ko ari iki? Bavuga ko coronavirus bavuga ko ari indwara z'ubuhumekero ni ibicurane bisanzwe ngo ni middle east respiratory syndrome ni ibicurane bisanzwe ariko biba bituruka mu gice cyo hagati cy'Iburasirazuba. Ibyo bicurane rero bikabigira gute? Ibyo bicurane bikaba ari uruhurirane rw'indwara zigiye zitandukanye zifite amavirusi atandukanye azitera sibyo ariko muri urwo ruhurirane hakazamo virusi imwe bita nCoV2 sibyo coronavirus ayo itera icyo bita coronavirus. Iyi coronavirus rero niyo irimo kwaguranya isi nk'uko murimo kubibona ikazenguka buri mugabane wose kugeza ubwo ahantu hose no kugeramo coronavirus. Bityo rero kubw'ingaruka tukaba turimo kubona niyo bita ngo ni gucika intege ku bukungu kuko twasi ku bukungu ndetse n'imibanire y'abandi igasubiza igasubira inyuma. Mbese mwibuke neza abarimo kutwumva kuri YouTube ndetse na hano murimo kunyumva. Mbese mutekereza iki? Mutekereza ko ubupapa buzatangaza iki muri biciye kuki? Icyambere muri Laudato Si ku gakingo ka 37 harimo handitse ngo ikizatuma abantu itanga itegeko ry'imwe ritangazwa icyambere ni isurima n'ihungabana ry'ubukungu. Icya kabiri niki? Icya kabiri ngo nuko isano y'abantu izajya gute izatakara bityo mu rwego kugira ngo basubizeho ihungabana ry'ubukungu bazashyira icyumweru kugira ngo bongere bakemure ikibazo cyo kukimenera hagati y'abantu hagati n'abandi bazashyiraho umunsi umwe kugira ngo bongere bihuze abantu bongere basabane abantu bongere bagure ahantu umukiro bagira umuhuro ugize gute uri rusange sibyo. Ariko kandi none ngira aho ngaho ntabwo nabira kubivuga n'inkingo zigiye kuzakorwa nacyo nakivugaho sibyo. Ntawe nshishikarishe kugira ngo atazafata urukingo ariko buri wese apfukame imbere y'Uwiteka abaze ngo mbese Uwiteka bimeze bite nk'uko Daniel yari ari Babuloni. Ibi ni bizaba ibintu by'umwanzuro w'umuntu ku giti cye ntabwo ngumwe ngo gufata urukingo ariko buri muntu wese azagira umwanzuro afata ku giti cye. Tugende none tugende rero turebe twabonye icyorezo ko kimeze twabonye ko icyorezo cyari kimeze. Nashatse kubigishiriza kuri Spanish influenza kugira ngo mubashe kubona ishusho y'iki ya COVID ya coronavirus disease. Burya COVID ni amagambo y'impine ni coronavirus disease 2019 sibyo coronavirus COVID-19 ni impine y'amagambo burya. Reka mbahishura ikintu kimwe gikomeye cyane. Mwari muzi ko buriya coronavirus nabwo yari isanzwe iriho ariko nyiranga hari wamugani kuko nkuko twahoze tubivuga ngo igihe kimwe hazarwanisha intwaro z'iki hazarwanisha intwaro z'ibyorezo kugira ngo barwanisha intwaro z'imbunda kigiye twagisohoyemo. Nyirango hariho ngibyorezo byabayeho kera bibiko mu laboratoire kugira ngo bizagende bite nyirubwenge abasha kumva igishaka kwerekezwaho. Bityo rero nta kintu dufite gukora kugira ngo dusubize ibyorezo inyuma bigiye kuza byiyongera bizafite imbaraga nyinshi kandi sitabasha kubonera igisubizo bitewe n'imigambi yo kwikunda kw'abagabo n'abagore sibyo. Ikikuru cyo ni giki? Ubwo ni ukumenya uburyo dukwiye kwitwara muri ibyorezo bikwiye kumenya uburyo imibiri yacu igomba kujya gute igomba kwirinda igomba kugira ubwirinzi. Dukwiye kumenya uburyo twakwivura mu gihe tubone indwara z'ibyorezo bigize gute zaje ndetse n'igihe twitegura kuza kwazo. Nuko rero aha
ndagira ngo mbabwire amaleta ya kera uko byagenze kugira ngo arwanye icyorezo. Ngira ngo ahari iyi social distancing cyangwa se gushyira intera hagati y'abantu n'abandi ndetse no kwirinda yuko abantu barwaye bahura n'abatarwaye no kwizora, byose byakoreshejwe mu mateka yo hambere. Burya byarakoreshejwe ahagana mu Budage, byarakomereza muri Espagne, byarakoreshejwe. Bahagarika ingendo z'amato nkuko birimo kuba muri kino gihe, sibyo? Udupfukamunwa ntimugire ngo icyo bita ngo ni maske ntago zije muri kino gihe. Maske zakoreshejwe mu Budage, muri Espagne, muri iki cyorezo cya Spanish influenza zarakoreshejwe kwirinda gukoranaho. Aho nuza iyo bita ngo ni WHO cyangwa se ngo ni umuryango mpuzamahanga wita ku buzima, murawuzi, OMS, yavuze ngo nta bundi buryo bushaka kubaho ko umuntu yakwanduza undi keretse umuntu aramutse ahuye n'undi. Ikintu kiratangaje. Ubwo mu yandi magambo, ibyo guhoberana, ibyo gusuhuzanya, mbese murumva umugambi wa Satani wicaye kuri kino cyorezo? Murawumva? Muri ibyo bagiye bakoresha bigiye bitandukanye, ndagira ngo mwumve neza ngo kugira ngo iki cyorezo gicike muri biriya bihugu hagiye hakoreshwaho ibintu bigiye bitandukanye. Habagaho gufatanya iyo bita ngo ni fresh air. Fresh air ni iki? Ni umwuka mwiza, ntabwo ari umwuka muri Kigali. Muri Kigali tubona umwuka wangiritse. Ni umwuka ugize gute? Umwuka mwiza. Umwuka wa wundi uturuka ahantu h'ibiyaga bigari, ha wundi uturuka ahantu hari udushyamba, wa mwuka uturuka mu duce tw'ibyaro, sibyo? Imirasire y'izuba niyo bagiye bakoresha. Ngo no gukoresha amahame yo hejuru y'isuku. Nkuko mu Rwanda bashyizeho ibyo gukaraba mu ntoki, ibyo kugira byo kwisukura, rukoro, nizo mizire bashyizeho. Ariko barangije ngo reusable mask. Bashyizeho maske zihora zigira gute? Zihora zikoreshwa. Reusable mask, tuvuga ngo reusable mask ni ngo nuko maske zifata zigafurwa zongera kugira gute? Zigakoreshwa, sibyo? Abatwumva mwumve neza, mwambara mask, sibyo? Kwambara mask ukamara amasaha 3 ukiyambaye nabyo ubwabyo bitera ibibazo. Abatwumva, kwambara mask ukayambara rimwe kabiri gatatu utayikuramo iminsi 3 ine 5, ubwo bwabyo bigize gute? Murumva mwebwe murumva ari ubuzima? Cyangwa se byo mbese byangiza amaraso mu ngana iki? Cyangwa se byangiza amaraso mu buryo bungana iki? Ntawe dutegetse kutambara mask, ariko turabagira inama kugira ngo mu kwambara mask kwanyu mujye muzishyira hafi, muzambare ku minwa, mwe gupfuka amazuru igihe mujye kuvuga n'abantu, ariko mujye muzambara. Nuko rero ndagira ngo tukomeze tujye neza turebe igikwiriye. Aha ngaha haravuga ngo uhereye igihe ibicurane byo muri Espagne byabereyeho, twaze tuvuga ko abafashwe cyane ari abasirikare. Kandi cyatumye bafatwa ari abasirikare nta kindi cyabiteye. Nuko iki? Nuko yakobaga ahantu bageze gute? Bacucitse. Mbese cyo gucucika muri kino cyorezo cya COVID-19. Ngira ngo hari iyo leta irimo gutegeka abantu kugira ngo batagira ubwicucike, kugira ngo bagire distancing, ntabwo buryo bayibeshye. Kandi uko iki cyorezo kuko cyarimbura, niyo mugira ngo ndababeshya, murebe mwese mufite urubuga rwa Worldmeter, mugende murebe ku isi yose, murebe ukuntu iki cyorezo kirimo gukora. Nuko rero abantu bakwiye kugira gute? Abantu bakwiye kwitondera uburyo bacucika. Ikindi kintu bakwiye kwitondera, bakwiye kwitondera uburyo aho bari hari umwuka. Aho bari hari iki? Hari umwuka. Ngira ngo mbwire n'abantu abubaka amahopitali, abubaka ibitaro, abatunganya aho abarwayi ba coronavirus bagomba kurwarira, bagomba kwita kuri kino kintu. Tujye mbere. Nuko rero aha ngaha baravuga ngo no kuvuga ngo ingamba zakoreshejwe mu kurwanya kino cyorezo cya bubonic plague cyafashe abirabura kigatsemana kugeza ubwo abantu hafaga ibihumbi 5 ku munsi. Ngira ngo hari ingamba zafashwe nazo murazizi, ariko turakomeza tujye mbere. Ndagira ngo tujye mu kintu kimwe cyumvikana. Aha ndagira ngo mwumve neza icyo amaleta ya kera yashyizeho kugira ngo tukigireho.
amatereta ya kera kubw'iki cyorezo cya Spanish influenza hubatswe hano mu Massachusetts, yubatse ibitaro bita ngo ni Cambrook Open Air Hospital at Corey. Mu yandi magambo ngo ibi bitaro bya Massachusetts byubatswe ku mugezi w'amazi ahaboneka umwuka mwinshi, kandi barangije ukuntu bakoreshaga bavura ngo bakoresheje amatente hakurya gukoresha ibitaro, bakoresheje amatente kugira ngo imirasire y'izuba igere ku bantu. Bityo rero kubaka ibitaro mu kubaka nk'inyubako bakubaka n'amatafari ntabwo icyo gihe byigeze bitanga umusaruro, ahubwo baje kubaka amatente yo kuvuriramo abantu kugira ngo abantu bajye kuzuba. Muri tekinike bita ngo ni open air treatment, cyangwa se kuvura ukoresheje umwuka ugize gute ufunguye. Umwuka ufatanyije n'izuba ubasha kwica virusi z'iki, virusi zikomoka ku buhumekero ziva zikagira. Ibyo ngibyo ndaza kubishyigikiza namwe ibyo muze kubona. Nuko rero ikindi kintu bakoresheje mu kuvura abarwayi bari bafashwe n'ibicurane, ibi ngibi byo bita ngo ni H1N1 influenza, Spanish influenza cyangwa se Spanish flu. Ikintu cyakoreshejwe ngo bakoresheje gufata abarwayi bakazajya batwikira amashuka aremereye. Ikindi bagafata ngo amacupa yuzuye amazi atetse ashyushye cyane bakabatereka iruhande. Ikindi kintu bakoresheje ngo no gukoresha ibiringiti biremereye. Nuko rero ngo bagakoresha n'ibyo kurya babahaga, ibyo kurya bahabahaga, ubwo nabyo tuzabisubiramo. Ubwo mu yandi magambo ndagira ngo ikintu kimwe tumaje kubona uburyo bubiri leta za kera zakoresheje. Twangije kubona uburyo bita ngo ni open air treatment, tugiye kubona ikindi kintu kivuga ngo uko bita ngo ni temperature treatment. Kandi uko aho biva bikagera coronavirus ntabwo rero sina coronavirus yonyine, ibintu byose bikomoka ku muhumekero burya bishingira ku bishingira ku bukonje n'ubushyuhe. Hari umuburo umugaragu w'Uwiteka yigeze gutanga ngo abantu bajye bambara imyenda yabo bikwije, bitandukanye muri kino gihe ubwo basige bambara nk'iki, basige bambara nko muri Sodomo, sibyo? Bajye bambara bikwije, batwikira amano. Mu yandi magambo umubiri ugira gute uhora n'iki, uhora n'ubushyuhe. Mu yandi magambo kwambara ukikwiza mu gihe cy'imbeho, kandi kuko usibye n'ubwo wabivuze nanone ngira ngo ahari murabizi ko amakuru yigize acicikana ku isi yose avuga ngo mu gihe cyo kwezi kwa munani ngo coronavirus ishaka kuzacika. Ngo kubera iki? Kubera ko ubushyuhe butwika iki, butwika. Kandi impamvu uburayi bworetswe na coronavirus cyane ngo nuko bukonje cyane, usibye gusa ko nacyo kirimo, ariko harimo n'ikindi icyatumye coronavirus ibasira uburayi kibasa n'ibindi bihugu bikonje cyane, nuko ari ubukonje. Mu yandi magambo ubushyuhe bushaka gukoreshwa mu kuvura iki, mu kuba bwafasha abarwayi ba corona. Turi kugendana. Ubwo rero mu yandi magambo, ubwo niba leta za kera zarakoresheje bita ngo ni open air treatment, bakaba zarakoresheje icyo bita ngo ni gukoresha temperature treatment cyangwa se kuvurisha ubushyuhe, sibyo? Nta mpamvu itatuma natwe tubikoresha muri kino gihe cyacu, cyane ko tuzi ko ibintu byose bikomoka ku buhumekero biterwa ingufu n'iki, ubukonje. Kirumvikana? Abanyumva murafata umwanya mwanzuro. Ngira ngo ahari dukoza analize ibyo tumaje kubona tubonye kugira ngo ahangane hari ingingo ikomeye. Hari umugabo umwe bita Galeri, ngiye kubabwira ibye. Umugabo bita Galeri yaravuze ngo isi rikaraga. Hanyuma kuvuga ngo isi rikaraga, kizaga tuka isi mwica ngo nta burenganzira ufite bwo kuvuga ko Imana yaremye. Ibyo uvuga ni ibinyoma. Mvuga ibi ngibi hariho abagiye kwibeshya. Ibi bivuze kugira ngo buri wese abigerageze. Nta muti ntanze wa coronavirus. Ntanze ibyafasha abantu mu gihe cya covid. Cyane ko turi kwigisha igisho kivuga ngo kuvuga ngo uburyo bwo guhangana n'ibyorezo biboneka mu minsi igize gute, iheruka. Sibyo nicyo kintu tuba kwiga. Kuko twabonye ko ibyorezo bizamunga, twabonye ko isi izajya igira ibibazo bitabasha kubonerwa umuti, nkuko umujarimana yabyanditse ahagana mu 1984, sibyo? Turi kugendana. Nuko rero tugende imbere. Aha ngaha turangije kubona ko imirasire y'izuba ibyo bita ngo ni open air treatment ibasha kugira gute, yabashe kugira ikikora ku byorezo byari icyo kiragiye, sibyo? Turi kugendana.
turi kugendana kandi twanyije kubona ko warmth or temperature cyangwa se ubushyuhe bwo mu mubiri sibyo ubushyuhe bwo mu mubiri koko bwabashe kujya gute bwabashe gukoreshwa kugira ngo bigende bite kugira ngo havurwe icyorezo cya kera cyashize sibyo bareka mbwira ikintu kimwe buriya iyo turimo gupima ubushyuhe bw'umuntu ni ukuvuga ngo buriya hakabayeho impamvu ebyiri zo gupima ubushyuhe burya umuntu ufite low temperature n'umuntu ufite high temperature bose bakwiye gupimwa ndabona twese kwenda ahari muri kino gihe twibanze kuri high temperature umuntu ufite high temperature kuko wenda bashaka kuba bategeza ko ari ufite ikibazo sibyo ariko noneho umuntu ufite low temperature nawe ari susceptible yo gufatwa n'icyorezo sibyo tugende aha rero twumvishe ko leta za kera zakoresheje icyo bita ngo ni open air treatment tubona ko zakoresheje ikindi kintu kimwe kiremereye bita temperature cyangwa se warmth treatment noneho ndagira ngo mbabwire noneho hari ubundi buvuzi butigeze bumenywa kandi ubwo buvuzi butigeze bumenywa nubwo buvuzi bwabashe guhangura icyorezo cyari icyo gihe cyakora ubwo buvuzi kubera ko ngo abahanga b'abadogiteri ngo baje kubwanga ngo baje kubusuzura bango ngo ubwo ni uburyo bworoheje tubigenana ngo baze kuvuga ngo ni uburyo bworoheje ngo ntabwo bukwiye gukoreshwa uburyo bita ngo ni hydrotherapy yaze gusimburwa na chemotherapy uburyo bwo kuvurisha amazi bwaje gusimburwa n'iki no kuvurisha amashini chemicals produit kandi uko niko bimeze mbere yuko iyi Spanish influenza ngira ngo ahari amenshi mu antibiotic ababiza antibiotic murabiza ama penicilline ama ampicilline yose yaje kubwira ibyorezo se turi kugendana nuko rero ubu buryo bwakoreshejwe rero ntabwo bwigeze bumenyekana kandi uburyo bwakoreshejwe nibwo bwavuye mu buryo bwimbitse kino cyorezo buragihangura noneho buri wese yibaze ngo bite na coronavirus muri kino gihe bite n'iki cyorezo kiriho kino gihe bite n'icyorezo kigiye kuzaza niba hydrotherapy kuvurisha amazi byabashe guhangura icyorezo cya coronavirus cya Spanish influenza none ntabwo mvuze ngo hydrotherapy yabasha kuvura coronavirus ariko se niba yarabashe guhangura icyorezo cya mbere nta bushakashatsi nakoze niba yabashe guhangara icyorezo cya mbere ikakinesha none icyorezo kiri kino gihe byo bimeze bite shyira akabazo nawe wibaze nabwiye ngo buri wese hari ibyo agifatiraho umwanzuro ndabizi ko muri kino gihe hariho abantu benshi barimo gutera abantu imidugararo baratera abantu imidugararo bati twasenze turerekwa dusanga icyaba kiza n'iki hari bambwiye ngo mufate imisatsi iboneka muri biriya zanyu murangiza muyifungure mu mazi munywa ayo mazi murakina corona ngo niko Imana tweretse abo ngabo leta irimo irababara nk'abarimo guteza imidugararo abantu kandi nibyo hariho abarimo gufata ingamba cyangwa se abarimo kuvuga ibintu bituma ingamba zashyizweho na leta zangwa nka social distancing cyangwa se kwipfuka ntabwo Imana ikuruho uburyo bwo kwirinda cyakora icyo nzi cy'Imana irasengwa Imana ikabasha gukora ibintu igisubizo kibonekerwa ku Mana ariko Imana ntabwo uburyo bwo kwirinda umuntu wese agira ko atakwirinda ngo ntazafatwe n'icyorezo cya corona icyo tukita icyaha cy'ubwibone tubikita presumption tugende aha ndagira ngo turebe ubwo buvuzi butigeze bumenyekana mbese niba babukoresheje abantu bari bazwiho kuvura cyane ahagana mu 1918 imbere y'intambara ya mbere y'isi n'abadivantisi b'umunsi wa karindwi icyo bari bazwiho cyane ni ukuvura nicyo kintu bari bazwiho cyane amahanga wabaza icyo gihe inyandiko zandikwaga icyo gihe babwira ko ari abadivantisi b'umunsi wa karindwi bavuraga kugeza ubwo bamenyekanye ku izina ry'abakoresha hydrotherapy hano hari ikinyamakuru cyandikwa n'abadivantisi b'umunsi wa karindwi nakuyemo bino bintu buri wese agikonsimite ndabakibabwira icyo ari cyo ikinyamakuru bita urwibutso n'integuza rwo kuwa 21 mu 1918 nibwo banditse iki kinyamakuru banditse byinshi bigiye bitandukanye ariko icyo nitaho cyane nicyo nashakaga njyewe cyaje kunkangura
haranditse ngo hano ni umugabo w'umudogiteri wavuraga mu mavuriro yacu ngira ngo ahari murabizi ko muri kiriya gihe harimo abadogiteri bakomeye cyane, twe twigize kugira abadogiteri bakomeye cyane bahangura indwara z'ibyorezo nk'izi za Spanish influenza zananiye ibihugu, tugize kubagira, tugeze kugira uwo bita ngo ni John Harvey Kellogg, tugeze kumugira, twigeze kugira bita Jane Rafburu, urumva, twigeze kugira abaganga baremereye pe rwose banditse ibitabo dufite ubu muri kino gihe bishobora kwibandwaho bikagira gute bigatuma abantu bagira amagara mazima mu gihe cy'ibyorezo nk'ibi ngibi, sibyo se? Hano ari iki kinyamakuru cyanditswe n'inteko nkuru rusange y'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, ariko niho baza kwibanda ku kantu kamwe, njye naje kwibanda ku kantu kamwe, icyo bavuzemo ku kintu bita hydrotherapy. Haranditse ngo ndakisoma cyose kugira mwese mu cyumbe neza, ariko cyane cyane ndaza kongera kukinjiramo cyane mu gihe cyo kwiga ikibwizo cya saa 5. Bityo rero I have just read the article in the article of January 16th entitled The Hour of Grace Danger. I believe this is the most timely message for our people. Amagambo yumve neza aranditse ngo nasomye mu kinyamakuru cyacu cyanditswe ku itariki 13 z'ukwezi kwa mbere, ndimo gusoma mo ikigiro kivuga ngo amasaha y'ibihe bikomeye cyane cyangwa se igihe cy'ibihe bikomeye cyane. Ntekereza ko nizera ko niko anditse hariya, nizera ko ubutumwa ari ubutumwa abantu bacu bakeneye. Mbese ntiyari ubutumwa natwe dukeneye muri kino gihe ku bantu bacu muri kino gihe? Siyoni nta butumwa dukeneye muri kino gihe mweza nka gutyo? Mbese Igosheni nta butumwa dukeneye bumeze gutyo? Mbese abantu bose bakurikije inama zabereye Igosheni b'Abanyegiputa barapfuye? Oya, ntabwo bapfuye, kubera ko bakurikije inama zatanzwe na nyir'ubutu n'ushobora byose. Nyir'ubutungane bavuga ko ari papa ari kintu kinyuma, burya ari ushobora byose. Irembo ry'ijuru turuka ku Mana, turuka kuri Yesu Kristo, ariko n'undi wakoze irindi rembo ry'ijuru, Antikristo, ubupapa. Aha rero bakomeje bajya mbere ngo this influenza mu nkurikire noneho, aha ngaho birumvikana ko bagiye kuvuga ku cyorezo noneho, ku butumwa bwari icyo gihe bw'icyorezo kiki. Kandi ari ikintu cyantangaje, buri ntangiriro yose y'intambara yagiye irangwa n'iki? No gutangirwa n'icyorezo. Reka uyu nkuru no gutange mu ntambara mbere y'isi, yabanjijwe n'icyorezo cyarimburaga. Mu ntambara ya kabiri y'isi yakurikiwe n'icyorezo nako yarangijwe n'icyorezo yabanjijwe n'icyorezo cyarimburaga, kandi icyo cyorezo kikaba cyarangizaga ubukungu ndetse n'imibanire y'abantu. Mbese icyorezo cya coronavirus kigiye kuzana iki? Sandero, itegeko ry'icyumweru, the mark of the beast, ikimenyetso cy'inyamaswa. Hatagira umuntu wemera kugura no kugurisha adafite icyo kimenyetso. Mwese ntawe utarimo kubibona ko abantu ubu ikintu bita kugura no kugurisha ko cyatangiye kujya mu buryo ubwintu byose mo kujyana bishyurwa online, ibintu byose bikaba amafaranga yose akagiye kujya ku matelefone. Ni ukuvuga ngo amafaranga agiye guta agaciro ku buryo n'uzayabona azakandagira hasi abishaka. Mugende mushaka amateka yabyo. This influenza has given us as people one of the greatest opportunity to gain the confidence of the people that we have ever had. Mwumve neza, nkuko byari mu gihe cya kera, iki cyorezo kigiye kuzanira imigisha abana b'Imana. Ngira ngo hari kuvuga ko kigiye kuzana imigisha abana b'Imana, mbivuze muri kino gihe hariho abantera amabuye, ariko buriya byose biriho gushima Uwiteka, sibyo? Mu bibaho byose biri mu mugambi w'Imana, nubwo bigaragara ko byicaye ku Satani, sibyo? Ariko nkuko twabonye ibyayo mu mahanga, hari n'ikirenge cya Yehova. Ngira ngo hari footprint of Jehovah. Aha ngaha turagenda tujye mbere ngo iki cyorezo rero ngo namahirwe ku bana b'Imana. Kubera iki? Kubera ko iyi si yacu, niko uyu mugabo yavugaga ngo kubera ko iyi si yacu yamenyereye gukoresha ubuvuzi butwara amafaranga ariko butagira icyo bukiza. Niko bandika ari, ntabwo ari bivuze, ni nyandiko bivuze, ni amateka bitubwiye ko hariho ubuvuzi butwara amafaranga ariko kandi butanakiza. Ntabwo ari bivuze, ni inyandiko n'amateka. Mu by'Imana dufite fact of history and fact of faith. Dufite ibihamya by'amateka, dufite ibihamya byo kwizera, by'ibyanditswe byera. Bityo rero ibihamya by'amateka nabyo biyigisha.
katwumve ngo benshi mu bantu bacu baratsinzwe rwose kubwo gutsindwa kwabo ngo babaye nk'urubingo rusadutse ku buryo bagiye barwara indwara nyinshi z'amagufwa ndetse barwazwa n'imiti igiye itandukanye. Imiti imwe ikomoka kuri merikire, inkingo zimwe zikomoka kuri merikire zikomoka ku mametali akomeye. Ibyo tuzagira igihe tubigimuze turebe ingaruka z'iyi miti n'iki. Ingaruka z'iyi miti na revision y'umubiri n'indwara ziri development ngi narazizi, indwara developmental disease narazizi, ibyo nzagigenda bijyamo. Nuko rero kubwo kugenda gutyo ibi ntabwo ni uguhesha Imana agaciro, ntabwo Imana bihesha ikuzo ryayo. Ko Imana yatanze ubuvuzi, niko bavuga hariya, ko Imana yarabahaye ubuvuzi Abadiventisi umunsi wa karindwi, nyamara bakajya kwangizwa n'imiti yangiza, n'imiti iremereye. Nuko rero ngo ahangaha turi, uko niko mu gihugu turimo kuvuga, ngo ahangaha turi intsinzi yo kuvurisha amazi mu kuvura influenza no kuvura umusonga. Twavuze ngo iki? Twavuze ngo umusonga, buri ndwara yose y'ubuhumekero izi kurikira n'umusonga. Twabonye ko tuberculosis cyangwa se igituntu cyaje gikurikira n'umusonga. Ariko nanone twangije kubona ko nanone coronavirus Spanish influenza nayo yari kurikira n'iki n'umusonga, ari nabo bavuraga kino gihe, sibyo? Noneho twangije no kubona ko nanone ikindi kintu gihari nuko coronavirus nayo bavuga ko ari iki, kari umusonga. Kandi koko nk'uko byanditswe n'uwo mugore mwabonye ashishikana ku binyamakuru bigiye bitandukanye bitango ni Brown, Sylvia Brown, yaranditse aravuga ngo ahagana mu kinyejana cya 20 mu ntangiriro yacyo hazaza indwara imeze nk'umusonga, pneumonia like illness, sibyo? Nuko rero indwara zose z'imisonga zose ziza zimeze nk'imisonga aho igihe zagiye zivurwa. None se ubwo buryo twabwirengagiza kandi twabonye bwaratanze umusaruro. Nuko rero tugomba kubwira abantu bose biki, abantu bose babasha kubukurikiza kugira ngo babashe kugira uko bifasha. Ntabwo mvuze ko abantu bagiye kwivura coronavirus, ibyo bikorwa na leta, bikorwa n'abaganga babizoberemo, kuko nta buryo wakora ngo udakusanya intuza za corona, imbuto za corona. Oya, aho uhitamo kubwira abantu nibi ngibi, turashingira kubwirinzi cyane, kandi tubwira n'abaganga bita ku barwayi ba corona kugira ngo bagire ubundi buryo bakoresha. Umubona ndimo gutanga hano nuwerekeye ku baganga, umubona ndimo gutanga hano nuwerekeye kuki, kubwirinzi. Tugende hananditse ngo here in this place where I am at present, muri kino gihe, the success of hydrotherapy in influenza and pneumonia is the talk of the town. Hensi kino mucyumvishe neza. Icyo gihe mu gihe cya influenza, ngo kuvura ukoresha iki bita ni hydrotherapy. Mwese mwari musanga abaganga mwese mwari musanga mumenyera iki bita hydrotherapy, mwese murayizi neza, nyanga ari kunze gukoreshwa na physiotherapy, nyanga natwe turayikoresha hari. Ndetse ngiye kuzagira n'igihe kimwe nigishe practice za hydrotherapy, kubera impamvu nasomye hano ndaza kubabwira. Ni ukuvuga ngo iyi practice ya hydrotherapy yabashe gukiza umusonga, irangije gukiza umusonga ibasha gukiza influenza, imaze gukiza influenza hanyuma iba intero y'umudugudu, iba intero y'umujyi wari w'icyo gihe. Amen. Amen. Imana ishimwe ko muri Sioni dufite imiti. Ubwo tumaje kubona ibintu bigaye bitatu. Twangije ko n'ibyo bitanga ni open air treatment, tunangiye kubona kuvura icyo bita temperature, bagaye tubangije ko n'icyo biti ki uburyo butegeze bumenywa kubera iki, kwa kuba bwarwanyijwe n'abanyabwenge. No muri kino gihe ndabizi ko uburyo bugiye kurwanya abanyabwenge, kandi kuko niko bigiye kugenda. Iyo abantu badakoze igiti kiri complex gifite ibizina bivanga bikagera hari hakurya hariya, bavuga ko ngo hatari umuti. Kwivurisha amazi hydrotherapy, bavuga ko hari uwo byafasha, babyita ubusazi. Reka tugende ahangaha rero banza ngo the family of the Baptist ministers used it, ngo umuryango w'Abatista warabikoresheje barwaye iki cyorezo cya influenza barakira. Ngo umugore w'umupasiteri w'Abatista yakoresheje uno buryo kuko yitabwaho n'umugore wanjye uyu n'umudokiteri mu kubivuga, ngo icyaje gukurikiraho ngo nuko yaje guhita afata igitambaro gikoreshwa mu kuvura hydrotherapy, ngo agenda umudugudu wose avura abarwaye influenza. None muri kino gihe cyacu
mbese iki cyorezo ikintu iyi hydrotherapy yanakoreshwa no muri kino gihe cyacu question mark. Buri wese abyibaze kandi higisubizo. Navuze ngo buri wese arifata umwanzuro ku giti cye. Nuko rero hananditse ngo two women of the Brethren Church has also done the most various services with the credit given to hydrotherapy. It is distinctly recognized as agent used by Seventh-day Adventist physician. Ngo iyi success hydrotherapy yatumye abadivantiste bamenyekana nk'abantu bakoreshaga ubuvuzi, nk'abantu bari bafite abaganga bakoresha ubuvuzi bikoresha hydrotherapy mu kurisha amazi. Nk'igisubizo cyo gutsinda kwa hydrotherapy mu Adventiste mu karindwi ndetse no mujyi wose haje gukurikiraho iki. Reka nyose mu ryaba Yohana haranditse ngo dore ukuntu banditse ni nk'ubuhanuzi basa naho bahanuye koko bunakomeye cyane. Haranditse ngo the day will come. Mbese ugatanye kuvuga iki? The day will iminsi zaza. Iminsi zaza kandi zaza bitagitinze cyane, ubwo buryo busanzwe bukoresha mu kuvura buzagira imbaraga nkeya, buzaba batagifite umumaro. Ko nabyo uko bigenda se. Aha nahoze nsoma ikinyamakuru cya Minisante, hari nako abashinzwe ibyo bakoreshaga bavuga imiti ikoreshwa cyane, bavuga ukuntu imiti yakoreshejwe hari bitangwa ni za ribavirine, za imiti itandukanye mu buryo bugiye butandukanye bakoresheje, sibyo? Ariko se iyi miti yabagize success kuri coronavirus? Kandi zo kutubizi ko iyi miti igira ikimara ku musonga. Twari tubizi ko iyi miti isanzwe igira ikimara ku ndwara z'ibibazo by'ubuhumekero, sibyo? Ariko se bimeze bite muri kino gihe, sibyo? Reka twibaze ikintu kimwe kiremereye, sibyo? Iyi miti ko yagezeho tukabona nta kimariye coronavirus, mbese aho ibyo barahanuye se byababiri ukuri? Ntibirangije gwamya ko ibyo bahanuye ari ukuri ko? Reka twumve neza ngo the day will soon come enough when the rational method, uburyo busanzwe bukoreshwa mu kugira gute mu kuvura, buzagira imbaraga nkeya cyane, bukagira imbaraga nkeya cyane ku byorezo bizaza mu minsi iheruka. Niko banditse ku buryo busanzwe mu kuvura buzagira imbaraga nke cyane, cyangwa se butazagira success kuki ku bibazo by'iminsi zaza. Hano handitse ngo iki? Nuko rero ahanga niho batanze umubura Abadiventiste mu karindwi. Tugomba kwiga, niko handitse hano, tugomba kwiga buno buryo bukigishwa mu ngo zacu, bukigishwa mu makampani yacu. Ubwo niyo mpamvu twatangiye kwiga tugiye kutangira kwiga seri y'iki yo kuvurisha amazi no kwivurisha ubundi buryo bw'ibyaremwe kugira ngo tubashe guhangana n'ibyorezo bigize gute bigiye kuza, sibyo? Aha ngo amashuri yigisha uburyo bworoshye bwa hydrotherapy agomba gukorerwa muri kampani z'amatorero yacu, kandi abagabo n'abagore bagomba kwigishwa uburyo bworoshye kuko nibwo buzabasha guhangana n'ibyorezo bigiye kuzaza. Aya magambo murayumva? None dufite intsinzi Siyoni cyane, Igosheni dufite intsinzi ituba kuwiteka cyane, dufite umutuku ukomoka i Galeyadi. Ikindi se dufite umuti ukomoka i Siyoni, dufite amavuta yera yomora inguma. Yego, reka tujye imbere rero. Umva rero aya magambo ngiye guhera ikizoni yakomeye yo ndasoma mu mwihariko wayo. This should be done before another epidemic of whatever source comes, so that we shall not be unprepared as well as this once. Aya magambo akomeye cyane. Noneho rero uburyo ibi bigomba kwigishwa, ubwo ndimo navuga ibyo kwigishwa kuvura ukoresha amazi, bigomba gukorwa mbere yuko hagira ikindi cyorezo kiremereye kijya gute kiza, cyane ko twabonye ko bizagira gute bizarenga isi, sibyo? Noneho rero ngo hano bavuga ikindi cyorezo nabo bavuga icy'ubuhumekero cyonyine, ngo bavuga ngo the epidemic of whatever source, whatever sort, sibyo? Icyorezo cy'ubwoko bwari bwose. Nuko rero
so that we shall not be unprepared as we are in this one, kugira ngo iki cyorezo kitazagira gute, kitazadushyikira nk'uko iki cyaje kidutunguye. Ubwo mu yandi magambo bari bashatse batanze nk'uro ko iyi hydrotherapy, kuvurisha amazi, nicyo kintu kijya kugira gute, kizaba uburyo bwo guhangana n'iki, n'ibyorezo bizaza byose. Niko tubisomye hano. Abanyumva munyumve neza, ndasoma inyandiko yanditswe n'agare magambo agiye mu kwivugira. Aya makuru aboneka mu kinyamakuru bita ngo ni Review and Sabbath Herald. Abafite kandi mwandike Review and Sabbath Herald bwo 20 Gashyantare 1919. Reka nsubiremo. Aboneka mu rwibutso n'integuza, mu rwibutso n'isabato n'urwibutso n'integuza y'isabato yo 20 Gashyantare 1919 nibwo handitswe n'urwibutso. Ubwo mumfashije mwabyumva neza ko tumaje kubona ibintu bitatu byafashije guhanguka kw'icyorezo cyangwa se gukiza abarwayi bafite icyorezo cya Spanish influenza. Murabyibuka? Hanyuma tumaje kubona gutyo rero turabona ko ubwo twongeye kubona ko hari hydrotherapy itarigeze imenyekana kuko yakoreshejwe n'abadventiste umunsi wa karindwi, sibyo? Hari n'ubundi buryo bwakoreshejwe n'abadogiteri bita ngo ni open air treatment. Iyi open air treatment yakoreshejwe n'abagiye batandukanye. Haro ntigeze mbabwira aho yakoreshejwe. Kuno ngo n'iki gituntu cyavumburwaga, igituntu cyazaga kigatera mu 2022, hariho abadogiteri ngo bafashe abarwayi, abana bari barwaye igituntu barangije ngo babajyana ku ruhande rw'inyanja, ngo ahaturukaga umwuka mwiza kumukaga mu nyanja, ngo barangije ngo bashyira ku zuba, ngo mu bana bageraga muri 13 hapfuyemo umwe wonyine, abandi baragira gute, barakira. Kandi mwibuka ko neza ko iki gituntu cyavutse nta muti gifite. Open air treatment. So Seventh-day Adventists, be aware of celebration treatment, be aware of new start. Tugende. Ndagira ngo tugende neza tugaruke mu Bushinwa. Mwumvishe neza coronavirus uko byagenze. Mwumvishe neza coronavirus cyari cyo, sibyo? Mwumvishe neza Spanish influenza uko byagenze. Mbese Ubushinwa byo byagenze bite bugifatwa? Ko twabonye Ubushinwa bufatwa n'indwara y'icyorezo cya coronavirus, ahubwo tukabona imibare igenda yiyongera bapfa nk'abarimo gupfa nk'amasazi, ariko bikagenda igihe kimwe kikagenda bikamanuka bigabanuka bigakira. Mbese byashingiye kuki kugira ngo coronavirus isa naho ari ikintu kirimo kurangira mu Bushinwa, kandi Abashinwa bakaba aribo baganga bo kugenda basa naho bifashishwa mu bihugu bigiye bitandukanye. Hariya ndaza kubereka nimara gutunganya kino cyigisho kuri YouTube, ndaza kubereka amagambo aboneka muri article yanditswe n'Ubushinwa n'abaganga bo mu Bushinwa aho byagenze bite, aho Abashinwa ngo leta y'Ubushinwa ngo ishimira ngo yarecognize cyangwa se yazirikanye uburyo bwa gakondo bukoreshwa n'abaganga babo ba gakondo ngo bakoreshe mu kujya gute mu gukiza coronavirus, kuko ngo barangije kubona ko uburyo busanzwe bwo kuvura coronavirus ufatanyije n'uburyo bugize gute n'uburyo bwa traditionnel cyangwa se uburyo bwa gakondo bwatanze insinzi kuri coronavirus. Kandi uko bakoresheje ibyaremwe bafashe kugira gute, bashe kurwanya coronavirus, sibyo? Nuko rero ngira ngo ahari ko Ubushinwa ari bwo bwafashe coronavirus bwa mbere, sibyo? Bufite experience bwa dusharinga, sibyo se? Bufite experience bwa dusharinga. Iyi experience niyo ngiye kubasharinga nanjye nkagira gute nkasoza. Ubushinwa mu kuvura coronavirus bwagiye bakoresheje imiti gakondo buyivangishe n'imiti y'iki, kandi imiti gakondo bagiye bakoresha yabaga ari imiti y'ibimera, sibyo? Kugeza ubwo hari imiti bakoresheje y'ibibabi bikoreshwa mu kongera immunite. Ngira ngo hari nitubona umwanya abankurikiye tuzagira umwanya wo kugira gute wo kongera kubicamo, kongera guca muri bino bibabi. Hari ibibabi bagiye bakoresha kugira ngo bongere immune system yo muri mucus immune system, upper respiratory immune system. Abize ubuganga murabizi neza, murabizi ko nyiranga hari igice cyo hejuru cy'ubuhumekero kigira ubwirinzi, kigira immune system yacyo. Niyo mpamvu buriya ngo immune system njyanga abatumva Icyongereza ni ubushobozi umubiri ugira bwo kujya gute bwo kurinda indwara, sibyo? Ni system y'umubiri cyangwa se n'urwungano rw'umubiri rukoreshwa mu kugira mu kurinda ikintu cyose kije mu mubiri cy'indwara, sibyo? Cyangwa se kije guteza ibibazo mu mubiri. Nuko rero
ingamba hakoreshejwe ingamba zo gukoresha amababi y'ibihingwa bimwe na bimwe bagiye bavuga ngira ngo tuzabicamo yo gukomeza ubwirinzi bw'umubiri bw'igice cyo hejuru bita ngo ni upper respiratory system. Iyo tuvuze ngo ni upper respiratory system biba bigizwe n'iki? Biba bigizwe n'ubuhumekero guca mu mazuru, mu ruhogohogo, ngira ngo ari kugarukira ku migabanire y'ikiruhogohogo ujya mu bihaha, nibwo ibyo nibyo twita upper respiratory system. Hanyuma rero bakoresheje ibihingwa bibasha gukomeza igice cyo hejuru cy'iki, kubwirinzi bw'igice cyo hejuru, babashije guhangana na coronavirus. Kandi none bakoresheje ibyaremwe babashije guhangana n'inkorora ikomoka ku inkorora y'igikatu ku coronavirus, ndetse babashije no guhangana n'umuriro mwinshi cyane ukomoka kuki, kuri coronavirus. Sibyo? Mu yandi magambo natwe tugiye kuzaca muri ibyo bihingwa mu by'ukuri, kandi ntekereza ko Uwiteka azaduhishurira ibindi twe tubasha kubona. Amen. Nuko rero ubwo tukiri aho ngaho, ubwo mu buryo bwose twabonye bwo kuvura ibyorezo, twingeramo n'ikindi. Twabonye open air treatment, turi kugendana turangije tubona iki? Tubona temperature, ubushyuhe. Tubonye ikindi kintu bita mu ki, hydrotherapy. None tubonye n'ikindi cyo kuvurisha amababi akoremoka mu byaremwe. Sibyo? Turi kugendana. Ibyo tuzabijyamo neza, tuzabijyamo tubyimbikemo nitumara kwiga hydrotherapy. Iherezo tugiye gusorezaho ni ikindi kintu giye kubabwira. Mafite ikindi ikinyamakuru kiremereye cyane cyantangaje, cyo kinaremereye, ngira ngo hari kinasanzweho, bakita Orthomolecular News. Tugendane, turacyari kumwe? Mumurikire. Hari ikindi kinyamakuru bita ngo ni Orthomolecular News. Sibyo? Cyaranditse ngo for immediate release, Orthomolecular Medicine News Services, February. Ni ikinyamakuru cyanditswe ngo aya makuru yanditswe ku wa 13 z'ukwezi kwa kabiri 2020. Nibwo cyanditse ngo iki? Ngo ukoresheje iyo bita ngo ukoresheje vitamine C mu gutera abarwayi bafite barembye ku coronavirus, bibasha gufasha abarwayi bafite coronavirus. Handitse ngo a large dose intravenous vitamin C is the treatment of choice for what? Treatment for what? Treatment choice for COVID, for 2019 and COVID pneumonia. Ngo ingano nyinshi ya vitamine C uramutse uyiteye urwaye coronavirus, ibasha ngo ni treatment choice for 2019 and COVID pneumonia. Ni umuti wahiswemo naki wo kuvura iki? COVID. Umuntu we warembye kuri COVID bamuhereza. None ukibaza ngo mbese vitamine C ubwo nayo igiye kwiyongera muki mu bigiye kuvura COVID. Ibyo tubivuze mu magambo makeya, tuzagenda tubidetaya umurongo ku wundi. Hari amagambo tugiye gusorezaho mwese abadukurikiye aboneka mu migani, ngira ngo aya magambo mujye muyakurikira. Uwo waba uri wo wese, reka mvuge gutya, uwo waba uri wo wese, urwego waba uriho rwose, waba uri dogiteri, waba uri umuyobozi, waba uri umuturage, hari icyo tukukangurira. Nta muntu n'umwe urenze Imana, nta muntu n'umwe uri hejuru y'Imana. Icyo Imana ivuze gikurikizwa gutyo. Ntabwo mbivuganye presumption, mvuze bitewe n'ikijuru ritegetse. Mu migani igice cya 4 tusubiremo aya murongo twayaga tuwiga. Mu migani igice cya 4 umurongo 20. Bikane neza, kandi umurongo 20 aho handitse ngo mwana wanjye ita ku magambo yanjye. Amen. Tegera ugutwi ibyo mvuga. Amen. Uwiteka uturimo niwe udusaba kumva bino, niwe udukiza indwara zose n'umuga dufite. Sibyo? Nuko rero ntibive imbere y'amaso yawe, ubikomeze mu mutima wawe imbere, kuko ari bwo bugingo bwabibonye, bikaba n'umuze muke w'umubiri wabo wose. Amen.
nibwo ki nibwo bugingo bw'abagize gute bwabibonye bikaba n'umuze muke nk'umubiri wose. Uwiteka abahire zuba ryo gukiranuka ufite gukiza mu mabaye abasire mu izina rya Yesu. Maranatha.